65 years in one little house. More than a memory, more than saying I do. Kiss you good nights and I love yous. Me and you, baby, walk in the footsteps, build our own family, one day at a time. 10 little toes, a painted blue room. Our beautiful baby looks just like you. And we'll build this love from the ground up. Mwiriwe furazi wacu kwa Tabaro, mwiriweho muraho. Iwacu kwa Tabaro ntituvugira rimwe. Nari guhaye akanya kugira ngo twakirire abashyitsi baje bagana urugo rw'iwacu. Ubabonye mu marembo ndabona wabahaye ibyicaro. Warumbwiye ngo nze ariko ntaho nazindutse, ndi hano mu Gicumbi. Ahubwo abashyitsi wakiriye mu marembo nategereje ko baza kuvunyisha ndaheba. Nibaza niba batashimye igitaramo, ariko nanone kuko twasangiye igitaramo ntacyo twabagomba. Reka mbihera ikaze, mbaho icyo nabonye mwasize, icyo mwabuze n'intambwe reka gitere. Nimwemera murunga mwiyanyu, ubundi dusanganwe dusabana. Uraho cyane. Amashyo Amagana duherukana kera. burya Uracyari ak'Imana cyangwa wabaye uw'Imana? n'ak'Imana ka Tabaro ryamaze impaka mu Rwanda rwacu, imiryango ikaba imiryango. Urakaza neza muri iki Gicumbi kwa Tofiri Tabaro, turabakiriye. Murakoze, twakiriye ikaze kandi twanyuzwe na burya. Munyuzeho iyi mvura, ese ni wanyirago? Imvura ni umugisha kandi turawuhorana turanawugendana. Twabonye rero aho ikomoka tuza tuyisanga, dusanga ni ku isoko ku Gicumbi aho gucugaje. Ntimuze musanga imvura, muze musanganira, kuko ndagira ngo Igicumbi muje musi y'imvura n'icyo kwa Tabaro. Ariko ndagira ngo nanone birashoboka uwaje anyeranyereza ntabwo twamuha icyicaro gusa tutabanje kumuramira. Nibandebereza imana ubuzimane
bambe hafi mbanze ungukize y'imvura uyu mugisha waje udusanganira ubundi unyemerere tuwusangane. Murakoze rwose mujye mbere umubyeyi. Wagize uti naje ngusanga sinashaka imvura. Yego Ubivuze ukuri, ariko rero umubyeyi mwiza bari n'umuvubyi kuko avuga imigisha. urakoze cyane, kandi burya nanone umuntu abyina iyo asanze Niko bigenda umuco twari tuwusanga. bagusanganije ngo urahura koma, burya si we wenyine n'abo mwazindukanye bose bagushimiye wamfura we mbona. duhose ibiganza dushimire iyi mfura nziza, murabona irabizi neza cyane kwakira abashyitsi. Amashyi n'impundu by'u Rwanda kamwe kabyarana. urakoze cyane, inshyikirira Nguzimane. Yego mubyeyi mwiza. Reka duhuze izi mpano ubundi icumusa. Bataramye beza mwanyemereye cyane mugahuza ibiganza tugashimira abo basaza ko mbona rwose basabitse inganzo. Ndabashimiye cyane. Twaguteretse kugira ngo tubwakirize umushyitsi uje utugana. Yenda bako ni mu muntu warize mu mushyitse mu byimbo hariya. Mubyeyi mwiza. Iby'iwacu bizira impagarara, ngaho gerageza ubundi dukomeze tuganire. Mugize neza rwose mubyeyi. Uyu munsi dutaramye muri iki gitaramo duhiga kandi duhigura, nanone kandi tureba ibyo tugezeho kugira ngo tujye mbere tubirinde, hatagira uwaduca muri humye akaza kubivogera. Ni nayo mpamvu amarembo y'iwacu wasanze afite abarinzi, kandi uvunyishije barakuvunyira, urinjira bagushakira icyicaro. Nuko bari babonye uje kandi uzanye n'umugisha utazi ukumira imigisha, none rero umugisha uje usanga kandi uje usanganira, ndagira ngo unyemerere dukomeze kuwusangira. Nizere ko nta rundi ruzinduko wari ufite uri gukererwa, witeguye gutaramana natwe muri iki gitaramo. Ndabyiteguye rwose. Muri iki gitaramo rero nk'uko nkubwira ko duhiga kandi tugahigura, nagiraga ngo umbwire niba wumva twahigira hamwe, guhigura ko wenda ndahigura kuko nahize udahari, ariko niwumva ko imihigo mishyashya twayifatanya nabyo bimbwire. Mubyeyi mwiza, muhiga twari hirya iyo, wabizi ko ababyeyi iyo muteretse inganje y'igitaramo cy'imihigo abana mama bahize n'inshingano, ariko igihe kigeze muti ntitwahigura abana badahari, bareba ko umuco wacu uciriye aho werekeza nuko ibintu bikorwa. Niyo mpamvu rero mwadutumiye iki gitaramo, twiteguye rwose guhigana namwe mu mihigo mishya, kandi turabizeza ko n'inyigisho twagiye duherwa hariya muri mwatwohereje muri iriya shuri, muri iriya sibo, muri iriya torero, twabisingatiye murabibona mu mihigo yacu. Urumva witeguye ko duhiga Rwose mubyeyi, ubundi baragira bati imfura itereka nka se, ntabwo watera intambwe ngo nzarire sinanagwarira kuko ntari ikigwari. Ubwo rero urugero rwiza, ya soko tuvomaho isuku niyo duhuri dukurikiye. birashoboka yuko wenda
twabanza tugahigura kugira ngo umenye uko duhiga, ariko ubundi icyo nakubajije ubanza atari cyo wumvise. Nakubajije kumfasha imihigo, ntabwo nakubwiye ngo uze guhiga nanjye. umubyeyi mwizaga burya ngo ugendana n'umwana ukiri muto nk'anya bagendana urwungo, urajya ubyumve rwose, si ugusobanya ahubwo ni ukwihuta. Bari bakwiye kuma kakagabanya umuvuduko ariko bagasubijemo, biri buze gukunda nta kibazo. Urakoze cyane, ndumva ubuje ubutore. Ndagira ngo muri iki gitaramo cyiza, umuhigo wa mbere wawubonye, nagusanganije intore zitari intoragura amayugi, intore zivuna umugara, ababyinnyi beza babyina kibera inka. Wanyuzwe? Burya rero niyo mihigo twesaga, iyo ni iya mbere. Indi nanone turimo twesa ni iki kirambi turambagiyemo, ndetse witegereza ukabona gifite urujeje rurya ruhumbirajana, bitabaye ngombwa ko ureba kure, ruratwegereye. Iki ni ikirambi rero twahigiye kugira ngo tuzacyurizemo ibirori bya mbere muri uyu mwaka w'1900, muri uyu mwaka w'2019. Akimana rero icyakora mu bitaramo nk'uko nakubwiye, turahiga kandi tugahigura, turagabana kandi tukagaba. Mbonye rero winjira muri iki gitaramo, mbona kandi uje uri maboko adasobanya, nza mbona utera intambwe ugana imbere, mbona ibyo ari byo byose ushobora kuba uri intore yatojwe. Mbese waba waratorejwe gutarama? Yego mubyeyi, natojwe gutarama no guhiga. Yego. Kandi gahiga ibyo nzahigura. Watorejwe gutarama no guhiga? Yego mubyeyi. Ndaguhuza n'intore zatorejwe gutumwa, ubundi nimutabarana ndumva muzatabarukana intsinzi. Ubundi wataramye neza ari kumwe n'umubyeyi mu mihigo, yemera no kuba intumwa kandi agatumikika neza. Ahubwo munyemereye nabaza nkabereka umuseruko wanjye, ubundi mukaza guhigura muvuga muti nitugera igihe cy'imihigo turabona uyu mwana ageze igihe arasa n'intora ngo itari intoragura amayugi, yahiga kandi akabasha imihigo. Bityo igitaramo kindikije, mubyeyi uraza kumenya igikwiriye, niwe umenya aho werekeza umwana uvuye ku karubanda. Ese ugira ngo nahibagiwe cyangwa ugira ngo iki gitaramo buriya ntikindikije? Izo ni ingabo ubona ziserukira iki gitaramo kugira ngo hatagira ukivogera atagitumiwemo. Yego mubyeyi. Ntubabone bahagaze ku marembo y'igitaramo barinda, ugire ngo ni ababuze ibyicaro. Igitaramo kirindikije uwo twatumiye aricaye, ahubwo se washimye icyicaro. Mubyeyi, hashima umutima hakananyurwa umutima. Wagize uti genda uce akabuge mwana wanjye, nta mpagarara iba muri urugo, muri uyu muryango. Ariko muco mwiza, nta mwana uvuga yicaye aganira n'umubyeyi, cyane ko n'umwana iyo ageze ngo aterure avuge, arabanza akagira ati rwose umuco ni umuco, twawuciye ko dukomokaho. Ndagira ngo murabizi aha twasanze inteko y'umuco, kera bavugaga inteko y'abasizi. Iyo barebaga buriya mukecuru tuzi neza nk'umubyeyi,
ndavuga Nyirarumaga wabereye Ruganzu rwa Ndoli ubwo yamugobokaga. Ariko rero igitaramo nk'iki nk'uko ubizi wagize uti njya banje nongeraho no gutuma, nkaba ngira mubwire ko igitaramo mwakesheje twasanze gifite n'inkingi zikomeye, inkingi z'umuco. Ni igitaramo twashimye kandi twashimye n'aho mwaduhaye mu duce akabugi. Unyemere rero mubyeyi, muri iki gitaramo cyiza mbaze nkubwire ko uriya musaza mwataramanye kera tukiri ibibondo, ubu tukaba twarabaye ibibando bitwaza n'ibiraro bambukiraho, nkubwire ko yambwiye ko yishimye, ariko ibyishimo bye biri mu magambo gusa, biri mu bikorwa. Wa muco wo gushyira ibintu mu bindi, mu kidakama kigahora ari ikidakama cyiza kandi kinogera umuco. Unyemere rwose nkubwire ko hari n'ituro yampaye mu buzanire. Ingoma ituje ntibiri ituro murabizi. Ubwo nkagira ndi na wa wundi yambwiye ngo naba ari we unyura ku ruhembe ngo abakibaga amazi cyangwa se abakiniga amazi, ni imvugo y'ibwami. Kandi ahangaha twasanze hari inteko, hateka ibwami hagateka umwami. Nyemera rero rwose mubyeyi, egera hafi, reka nsabe Mugabwa mbere Kayiranga ubwuzanya amaturo niwe ushinzwe kwakira amaturo kwa Tabaro, uko tutavugira rimwe n'imirimo y'iwacu yose igira abayigenewe. ubundi haba guhangwa mboni Kayiranga usuzumire iryo turo niba ari ku igicumbi cyo kwa Tabaro, numara kurisuzuma abaziritsi barishyire ku byo twaziritse. Mubyeyi mwiza, ubu ni ubutumwa bwa Mazimpaka. Ituro turarishimye kandi ni ryiza, uko bivuze kuko ari ituro. N'ubundi inzoga hano zihora ziteretse, ubwo baragenda bayitereke mu zindi. Murakoze kandi turabashimiye. Murakoze cyane. Ituro ubundi kera mu bakirisitu bacyaduka bavuga tabiri na koro, ariko ubu ngubu habaye mu kidakama. Murakoze cyane rwose mubyeyi. Munyemerere rero Cakabogi uruhuke kuko amaturo yawe ashimiwe. yego yego Ubundi ugize amahirwe agatanga ituro rikemerwa, burya aba yabonye ijambo ibwami. Nanone rero muri iki gitaramo cyiza wambwiye ko wanyuzwe. nanyuzwe pe. Ariko buryo wanyuzwe ntagendeye ikigongogongo, uko Uramenye ndabona hari icyo unyikanga, uribwira ko uramenye mubyeyi, nugenda ugana iyo ureba wibwira ko hari ababisha baguturuka inyuma. Nakubwiye nta hararinzwe, humura. Rori iyo ujya ubanza ushyike, ubundi dutarame. mubyeyi mwiza, kirazira ko namera nk'aba bandi baryohewe bagashima ariko bakibagirwa iyo bavuye. Ntako nakurikiza umugongo cyangwa se ibiri munsi yawo, ntako wari umuco rwose. Ni mu mpamvu dutoje munyemerere, ahubwo uko ngenda ukundi gukoresha n'aya maso y'umutima abo mwatwigishe muri gatigisimu. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Ubundi ay'umutima niyo adahuma, ahora arora haba no mu mwijima. Ndagira ngo Akimana, Karame mubyeyi, mu mihigo dufite muri iki gitaramo turifuza gukora itorero rigari rishobora guserukira akarere mu rwego rw'igihugu. ndabyumva. Ngira ngo wabonye aho tugereje, igitaramo cyiza cyagutaramiye, kandi n'uyu mwanya tugitarama ubaye ari ubu butumwa gusa Mazimpaka yagutumye, numva twakomeza tukinikiza igitaramo, waza guhimbarwa ukatwereka nawe aho ugereje, ugafatanya natwe tugakora itorero rigari. Kare wagize uti
mwana wanjye k'Imana, uwakira ituro aba yakiriye ijambo, uwashimye icyicaro aba yakiriye umusango, kandi umusango mwiza ugira abawutega amatwi, kandi umusango utarimo intango ubundi bawita bimwe byateye bita urugomo, ariko nanone ubaye umusango udafite intango nanone hari ukundi babyita, ni yayandi akwirakwira ariko ntiyubake. Nashaka kuvuga amazina ariko ntibikabe mu muryango wacu. Ijambo ryiza rigira integuza, ijambo ryiza uryumva ni uwanyuzwe, kandi umubyeyi wanyuzwe na burya, ariko mu muco uko bigenda burya ngo iyo wibeshye ugakwera umubyeyi ubusa ngo akurongoranya serwakira, kandi wasabisha amata bamasa, inka zikicwa n'umwuma cyangwa se inzara kubera ko nta gisigati. Nyemerera rero ijambo ryiza nenda kuvuga kugira ngo niwumva nkwiye kwinjira mu mihigo y'igitaramo tukinikizanya, uze kunyugurira rwose wandebye inkike zose, nturebe ururimi gusa ahubwo urebe n'amaguru, umutima nawo urebe neza, ubundi urebe intambuko, inyikirizo turikiriza hamwe. Ubwo iyo mvuze gutyo uwiwanjye anyumva vuba rwose, umubyeyi mwiza. Ubundi ndi mujyambere wibarutse, nkaba mugambwa mbere, Tisia nyakiri uyu mugabo umumbariza aya maturo, niba akiri amaturo. Izi wacu zigira abazaki, niko bigenda ariko n'ubusanzwe. suzuma umumbarize niba ari kiri ituro cyangwa niba ari intwererano, byose tubimenye. Turaryakiriye muri make, mwatubwira iki ituro ndaryita ubuki muzanye mu rugo, kandi ubuki buturwa umuntu w'umwami ukomeye, gaturwa umuntu wagabye cyangwa ushaka guhakwaho. Igituro watubwira iki gitumye urizana wezereje? Ubundi nk'uko bisanzwe abaturage bwami, kandi agashyikirizwa inteko ibishinzwe nk'uko umusaza yarabivuze, ariko rikagira n'ijambo. Iryo jambo rero niryo wenda kumbaza, muranyemerera ndivuge natuye, ariko mwaje kumpa urwo ruhushya. Turaguhaye ariko tubanze gushyikiriza ubwami bukuru, niko bigenda guha uburenganzira. Ubwo bagushimiye ituro bakaba bemeye kuryinjiza mu gicumbi batari gusubizanyijeyo, urajya mbere uvugira ikuziga, ubundi tuguhaye rugari. Mubyeyi mwiza, murakoze. Gushima ni byiza, kandi indashima udashima agira amatama manini atari uko abyibushye, ahubwo abatarumviye bityo ubworo bukamutaha. Ariko twisi iwacu two bimeze, n'ikimenyimenyi iwacu iyo duhinze usanga amanongo yuzuye mu murimo. Turabashimiye rero, twanyuzwe na burya, ariko kunyurwa bihoraho kuko ibyiza byo mu rugo bihora ari bishyashya. Nagira ngo ngushimire uyu mwanya mwiza muduhaye kugira ngo nature mvuge iri jambo ryari riri ku mutima wa Mazimpaka, ijambo ryamuzinduye mukagaba umubano mukawukuza, ubwo mwari mutwicara abami twa Gihundwe, Gihundwe gihuzwe ibyiza n'abeza, ndetse umuco akaba ari uganje. Nk'uko mubizi, muri ya myaka ishize, muri tujya twicara abami navugaga, nibwo mwahigaga n'umusaza mugira muti twagabye ibitero byinshi ariko dukeneye amaboko.
turayafite ariko bitondagizi bigenda bitubana bike ariko dufite abadukomokaho. Aragira ati mu mihigo y'umwaka ushize umwana wanjye w'imfura, umwana wanjye nkunda kandi utambuka neza, nabonye afite ikibazo ntangira kumujyana mu baganga batandukanye. Umwana yanze ibiryo bamugaburira bikanga, bamubwira kujya kuryama akagenda adashaka, yabyuka akabyuka arira, bamwohereza ku murimo ugasanga umwana arakora atabishaka. Dutangira gushaka abaganga batandukanye ariko biza kurangira twereje uyu umuryango wa Tabaro ryatabaye neza rikamara impaka mu iki gihugu, ubundi abantu bagatura batuje, duhirwe akabaho ngaho ndetse impaka zigashira nk'uko twabivuze. Bigeze aho ngaho yuguruje hariya ku marembo yakomangaga, uramwitegereza ati ko muze, ko twataramanye, ko twatabaranye, aho wenda kunyura wifuza kunyura ni hehe? Ati ndanyuraho munyereka, ariko nzi ko mufite amarembo menshi, mwanze rwose munyemerere ngire icyo mbisabira. Ubwo yasabye irembo mu marembo menshi mugira, kuba mumaze kuyamumurikira yose mumubaza ibyo yifuza. Ati ndanyura iry'abageni kubera ko nibo dukennye, nibo bazatumara ipfa, nibo bazadufasha kugira ngo uriya mwana wacu ufite ikibazo kibashe gukemuka, yongera agaruke mu murongo, atumwe, arye, abe mugabwa mbere, arye kugenda azarira, dore ko byari byaducanze muri havugo y'iki gihe. Uti icyo umuco utegeka urakizi mubyeyi. Ubwo nibwo wamushyiraga ingata hariya, washinga n'agati, ati rero zize zisange izindi, uvuge utavugishwa, ubundi bubaho umuco twaciriye kuva na kera. Ubwo uko yagendaga azana izo wamutumaga zimwe z'umuco, za nzoga zose, ingata zatangiye kujya zigwa impande. Ubonye ingata zitangiye gusabukirana aravuga ati ariko rero abotanye hari ibyo badahishanya, cyane ko n'icyobo cyacu ari kimwe. Ati rwose irembo ndarikwemereye, ariko rero singuhaye n'abarinzi baryo. Urugira uti iwanyu umutekano uraganje, ariko n'abandi baze barebe ko umutekano urimo. Ubwo twarabasize, ariko igihe cyari kigeze ubwo wamwandikiraga bwa kutubwira ko ufite igitaramo nk'iki ngiki kirimo guhigura no guhiga, muhigira kugira ngo itorero rizabe indashyikirwa ku rwego rw'igihugu ndetse rizarenge n'imbibi z'igihugu. Nibwo yambwiye ati genda muri kiriya gitaramo mwana wanjye uze kugira umuseruko mwiza, ubundi witware neza, umumpere n'ubutumwa ndetse n'iri jambo ntutawe utarimubwiye, ubundi cyakubwira cyagutegeka aba ari cyo ukora. Mubyeyi mwiza rero, uyu munsi nazinduwe no kubwira ko urya mwana twasabiraga irembo aracyari umwana, kubera ko ntarava ku karubanda, ntarashyirwa mu ntore zitumwa, kubera ko ntiyatumikika ataragira imbaraga n'ibivumbikisho by'umuco. Uratwemerere rero utwitegereze, usanzwe utuzi, ariko iyo tugenda naho tunyura hari igihe twinjirirwa, ariko ntibikabe biramutse byabaye ko ntawamenya. Rwose mubyeyi mwadufasha, mwaza gusanga twambaye ikirezi, ubundi mukugurura ikaza ry'umuryango, ijambo ryacu mukariduhera umugisha, ndetse mukatubwira ko muri buturemere nk'uko mwabitwemereye burya. Ndumva uvuga ibyo nzi kandi umuryango wa Tabaro uzi, cyakora icyo tutari tuzi n'ayo mababa wikeka, kuko iteka iyo mbona uje nyine unyereka ubupfura nkagushima ubutore. Icyo rero umbwira winjirirwa, sinzi uwaba yarakwinjiriye wenda ngo abe ari we mbanza kugukiza, ubundi mbone kureba icyo kibazo. Umubyeyi mwiza, urabizi ko aho tujya ni heza, ariko iyo dukoresha amaso y'umutima ay'umubiri hari icyo dutegeka. Nagize nti rwose kubera ko aho twanyuze n'ikirere cyaduhaye umugisha mwinshi, hari abashobora kuba bavuze bati aba bantu bagiye ni ibwami ni bugibwa, bakaza batanambaye umwambaro wabugenewe,
kandi ntiwampa uburenganzira ngo nongere nkebuke ndebe ko abo twazanye abo turi kumwe koko. ariko wivunika ubwira umwumva ntavunika. ubwo uje uvuga umwana wo kwa Mazimpaka kandi ubushize hirya yaho ukaba waraje uvunyisha usaba irembo kwa Tofiri, ndumva utaca ikibungo ahubwo waza werekera umuryango. uyu munsi ubwo wumva mufite byinshi bibagoye, ndumva n'icyo wari wambwiye kitashoboka, ntabwo twahiga ubabaye, ahubwo twahigura iyo twahize, tukaba turetse kugira indi duhiga, ahubwo tukareba ku kababaro kawe. ubundi icyo wumva cyatuma umutima wawe ugubwa neza ni iki? Mubyeyi mwiza, ngubwira umwumva ntavunika, n'uwishima wishyikira ngo ntiyihagatura rwose. Icyamara intimba n'akababaro n'urukundo rwagumya kugaba imizi ikagera kure, ndetse imbuto y'ikizimizamiryango ukayituremera kugira ngo umuryango usagambe. ariko akimana ubwo asaba urukundo mwantije ibiganza tukamushimira. amashyi menshi cyane impundu z'u Rwanda, inshuti zanjye rwose twongeremo amashyi adaturagurika, ndabisizi n'intore nzima. buriya rero mukomeze kugendera abasaza beza. Karame mubyeyi nambaye ingingo, ndumva usaba icyo dufite ni urukundo, kandi ufite urukundo ntaruhisha. urukundo rurogera rugasagamba rukagera hafi ndetse na kure. uyu muryango wa Tofiri rero ni umuryango wuje ineza kandi ufite urukundo. ndagira ngo nk'uko wabyitegereje, urukundo rwacu rwaragutse rurenga n'imbibi z'igihugu. watangiye kumva ko n'indimi zivugwa hari uruvange, ndetse harimo n'impundu z'urunyamahanga. ibyo byose ni ibikwereka urukundo ruri muri uyu muryango, muri iki gicumbi waje ugana. noneho rero numvise ngo urifuza urukundo kimezamiryango. izi zose ureba ni intore kandi ni imfura zo ku mukondo muri iki gicumbi. icyakora nawe twagukunze utwemereye, watubera intore yo ku mukondo. rwose nagira nti nshingiye indirimba kandi mbimbawe, uyu muco turawimika utazava ucika. icyakora waba ubyemeranye na wa mufasha wawe wigeze umbwira uti nagabye ibyicaro kuko wumvaga ari buza kwemera ibyo uvuga, ugerageza kwicara ukubiri nawe uti igihe wumva mpushije intego aba ari wowe urajya umpa amashyi. numvise abandi batabyemera, hari intege se mwaba mwatubonyeho yatuma mutemera kuba mwashamikira ku mukondo wacu? mubyeyi mwiza, nta ntenge, ahubwo iyo tujya ni heza cyane. kandi ubwo ari heza, bwira abo mwazindukanye baguteturure batagutaba mu gitaramo. erega babikoze. amashyi yemwe atagererwa ku yandi, turebe ko twagabana. ni byiza cyane, ndabona muri intore rwose byahamye, nanjye nkabishima nkanezerwa cyane, kandi impundu z'u Rwanda nk'ababyeyi beza. byiza, mujye mbere basaza beza, mwatojwe neza, musaritse umusango. ndacyakubaza uteze yombi muzee. ukajya nari nkubwiye nti urambwira ikinyura umutima wawe, umbwira ko ari urukundo. nsanga koko wifuje icyiza kandi mfite urukundo, kandi koko icyo cyo nta n'uwo twakwirirwa tukijyaho impaka kukiguha. urukundo turarukwemerera. n'ubu se umutima wawe ntabwo urajya mu gitereko? rwose ugeze hafi winjira mu gitereko. uri butuze mu kanya, kandi utuze urabona ko watuje. ngaho rasa ku ntego, umbwira icyatuma umutima utuza, ntutere insigane, ubundi ugatera ugana urukundo nk'urwo wadusanganye. mubyeyi mwiza,
niho nendaga kwerekeza. Nagize ndi umubyeyi ahora ari umubyeyi, ararema akanaremera. Mvuze urukundo rwa kimezamiryango unyumva vuba ndetse n'umuryango urabyishimira, ariko ndagira nti umuryango ni mugari, ndabibona kandi turabyishimira. Uruhongore ni rugari, rurimo zose na bose, ariko waza kuturebera ubundi ku ruhembe rw'iburyo kugira ngo nanjye ku ruhembe kuri ku mukondo nze kubyitegereza neza. Ubwo umutima uri gucurwa gahoro gusubira mu gitereko. Ubundi kubera ko umuryango utahagurukira rimwe uze kundemera, muze kureba muri bahire benshi bahira Imana, ba Theophanie benshi babaye inshuti z'Imana, nka Theophile inshuti y'Imana. Ubundi aze arusunikire bigere mu gitereko neza, ubundi ingoma yongere ibyiza bidusabemo. Ndumva ibyifuzo byawe, hari imitego urimo witega. Warogeze uti ubushize waje uri intumwa yamaze impaka. Yego mubyeyi, agutumye gufata irembo, usaba irembo kwa Tabaro. Irembo wafashe ndibwira ko waje uri intumwa si ryawe. Akimana rero ndacyari kuri rya jambo rya nyirasenge agira atariko, ariko buryihatse byinshi yavuze, ariko we yishyiriraho abasimbura kuko ababajwe n'uturimo. Ariko nanone burya abagabo nyine turatarama kandi tukagaba, kandi umuntu agaba icyo akunda. Ariko ubwo bakwemereye ushobora kugabana bahire, kubera yuko imbere ushoreye Ruhumuriza nk'uko wabitubwiye. Natwe rero turakureba tukabona uri umugabo udaterwa hundi. Ni umukobwa rero, izina niwe muntu. Niba ufite uko umeze, ubwo wemerewe unyemerere rero ngukoshe, mbanze ngukoshe cyoga cyogera inka, ngukoshe Mbogo na Ruyumbo. Iyo minani nuyibona ndabona ngukoshe n'ishyo. Mubyeyi mwiza, nateze amatwi kandi mu muryango w'iwacu bigira uko bigenda uko mwabidutoje. Muranyemerere umukobwa ndabona dukosha umukobwa arenze kuba umukobwa jana, ariko umuco wacu ukagira uti Gasenyi na Mbogo hakazamo na Ruyumbo. Umubyeyi mwiza nkawe kirazira ko twamushyira ku isuka, ariko umuco ni umuco. Uhora utetse kandi utetse ijabiro. Urumva se wanshyira ku isuka ninjye muhini uzayikwikira, ahubwo nzanira umuhini wayizaniye. Erega umukebeye aranamwokereza, kandi unakozemo warangirizamo ntakoramo igice. Iyi rero isuka imiteja, abana bakabona amafunguro, ubundi bagashisha bumva. Unyemerere ubanze uyumve, nubwo itavuga ariko igira amajwi. Irarangira mu yandi magambo. Reka twumve. Nashyikiririza ba nyirasenge
inshyikiririza ba nyirasenge izo ni isuka ubundi ugayisuka bargaya inkomoko iriya ni isuka isuka imiteja ikindi kandi n'icyoga cyoga ibishanga amashyi menshi n'impundu z'urwanaga impundu rwose z'urwunge. ubundi rero mubyeyi wagira uti ntushyire ku isuka sindi umuhini sindi bunayigusubizeho kubera ko wabyaye abasore kandi byamamaza yicungura amarago. aho tugeze ubu rero dusigaye dukoresha n'ibindi bidufasha kudakoresha imbaraga nyinshi. iriya suka ubonye ni umuco, ariko hari n'imashini zagufasha gutambuka mu bishanga n'iriya misozi kugira ngo umusaruro uzagumye kwiyongera. izo mashini rero nazanye imfunguzo ebyiri zazo. imashini ubundi ukashakira abashoferi beza bakazajya kumfasha kuzikura muri Majerwa, kuko umunsi nguyu ntabwo nari kuza nitwaje imashini tutaje guhinga, tutaje mu mirimo ngandurabukungu na ngandurarugo. izo mashini se zizira umuhanda? Ntabwo zizira umuhanda, ko niho zinyura, ariko zikoga ibishanga zigira ngo ziruhure umusaza, ndetse abana aho gukoresha amaboko cyane bakajya bakoresha ubwenge, kuko nicyo gihe tugezemo. ariko uribuka ijambo wigeze uvuga ngo ukoye ikiharya ngo bamurongoranye, niwe wabyivugiye nagukurikiranye. none karame nunkwera imashini itabaho ukambeshya turi mu gitaramo, nanjye ngende mbeshya umuryango unakosheje imashini itabaho. ntawe ukosha imashini, ahubwo imashini ni ikimenyetso cy'uko nenda kukurema amaboko kubera ko wandemye amagara. umva rero akimana, karame mubyeyi, ntukabeshye imfura zataramye, ntibikabe nta mashini nkubonanye. mubyeyi mwiza, ndaguha ibyangombwa reka nkwakire. ubundi nk'uko isuka ari igikoresho cya gihanga, n'iyi kuva na kera ni igikoresho. iyi ni isandi isanze ikigunda, iyi ikaba imfasha mwahizi, ariko si imashini. nta kari mashini nabivuze mubyeyi. urakoze cyane. izi ni imfunguzo rwose. ubyemeye rero, oya wizita imfunguzo, ntacyo bitwaye. mu rugo kwa Tabaro hano dufite amazu menshi, nkuzaniye imfunguzo z'inzu cyangwa nkakwereka izi modoka, nazana iz'indege, ntabwo zasanishwa n'izi. niyo mpamvu bitandukanye. iyi rero ni isando, yita isando kuko ubundi isano z'ibishanga ni uko rwose. nyakirira, ndi mwahizi. iyi ni imfasha mwahizi, unshyikiririze umuryango. ejo tutaba ingambanyi ngo twagambaniye umuryango kandi twataramye, kirazira. ntibikabe. ubundi mubyeyi mwiza, muri Gashyantare, icyo twita Gashyantare cyari igihe cy'izuba ry'urugaryi. rega n'ubu kiracyabaho, ugira se ngo Gashyantare yarashize? yego mubyeyi, buri mwaka wose ugira Gashyantare. ari nayo mpamvu tukeneye kujya tuvomerera iriya mirima yacu. nagize nti rero nditwaza n'ikimenyetso cy'iriba, nza kwita uko bikwiye igihe kigeze, kugira ngo ubwo Gashyantare izaba yacanye rwose imyaka ntikumirane, bityo inzara usanga irateye, za ruzagayiro zateye ntituzikeneye iwacu mu Rwanda n'umuryango wacu. burya rero uvoma amena hasi n'utagira amashyo. yego mubyeyi. twebwe rero tuvomerera ishyo, icyakora ubutaka tukabuhata amaganga, ariko agera ahakomoka. amashyo buriya iyo yariye, ndagira ngo nkubwire ko ntabwo tuzavomerera ubutaka. dufite ikiyaga kibasha kunetesha ubu butaka bwacu, tukagira imvura n'iyo ihagaze twe tuba tuyifite kuko rugaba turi kumwe. murakoze. uyu munsi rero unyemerere
iki ngiki uracyite ikibumbiro kubera ko iwacu zirakaba. Naze kukivuga ntaravuga za zindi. Oya nta kibazo rwose, none se uragihisha urampisha waje unzaniye. Iki ni ikibumbiro kizashoka imitavu zagina zikajya kuyibuka. Murakoze cyane rwose mubyeyi. Murakoze. Ubwo tubashe no kubyita amazina yabyo, uranyemerere kiriya kibumbiro kizahore ari kidakama abariko bizagenda. Ikindi kandi ndashyikiriza akayiranga, ndabona isuzuma icyo cyatsi. kiraboneye ngo ntikigenda cyonyine, ntikigenda cyonyine, kigira kigenzi cyacyo. Ubundi mubyeyi urantegeke, uranyobore, kuko umubyeyi igihe cyose ahora ari umubyeyi. Amashyi menshi n'impundu nyinshi. Murakoze cyane. Amashyi y'urwana y'ababyeyi mwabyaye neza, amashyi y'urwunge muri iki gitaramo. Twaje dusabira nk'umuryango wa Mazimpaka, kano kanya arahageze kubera ko uko umutima wateraga yumvaga aho umukiro uri bukomoke. Ndagira ngo rwose anyumve ubona bwangu, ntagenda wenyine, abari kumwe n'isibo atorezwamo, kandi ikimuranga ni ya mvugo y'ubutore, cyane ko muza kubona bose basa bose, ariko ntibateye kimwe, ntibanavuga kimwe. Bamwe bavuga uburimi, abandi bakavuga ibyumvikana, abandi bakagira ibyivugo. Uwo muza kumva atobora gitore, nubwo tutaramushyira aho bose bamureba, ariko ubwo niho yimirije yerekeza. Ndagira ngo rwose muri ya ngendo ikimbagira gitore kandi idasobanya, isobanutse, abyumve bwangu kandi abikore neza. Tuzi ibiganza dushimiriza intore, ndabona zirasuka neza, sinzi nimba zose ariko zije. Muraho. Nitwa Nzeyimana Rukumani. Aravuga uburimi, ndumva atari wa mwana wanjye nizi. Muraho. Kajwa Kanzeyimana. Ntako bivugitse rwose, arasobanya. Reka nitumboreze, wenda hari n'umutagatifu aranyobora. Si ukutabamenya aho nerekera ni hahandi. Muraho. Ndi Ruhumuriza wa Mazimpaka, ukaba ndi umukunzi w'Abahire. Mwamumpereye amashyi rwose atari amasabano.
ndumva ari byiza cyane kandi rwose impundu zujwe urwunge rwose hano muri iki gitaramo kumukire agusuhuze amashyi menshi cyane n'impundu impundu n'amashyi byo rwanaga kurwanamiza hano ndabona ari byiza cyane. Hakimu karame muzee, uyu musore ndabona ari umusore ukwiye, ariko se ko nabonye ujijinganya nkabona mudaherukanye ikibazo afite urakizi? Ikibazo afite iyo avuze ndacyumva, dore ko nsigaye ndeba i Nyanza naho simpabone neza, ariko amatwi yo aracyakora neza. Ariko ikibazo bifite nukora hano hari icyuho ariko wakorega uradatondekara akaba yararirira hano mu ruhame rw'intore nubwo atabitinyuka wenda yashiririye nk'imfura, ariko werekezeho ikiganza kuva impumeko ni insigane rwose. Icyo se ko wari ukizi kuki watumye tujya kure kutambwira tukabanza icyo ko waje nkubwira ko ndi guhiga y'unyemerera tugahiga icyo byari bikwiye, ariko mwantoje kujya mbikurikirana uko bigenda mu muco. Umva mwa urangerere ikambere. Ndakumva mbyeyi nziza. Umbwirire Bahire uti ngwino ubera amahirwe Patrick turebe ko uyu mutima watuza. Ndakumva mubyeyi mwiza uvuga rimwe nkumva kabiri. Nabonye wakoranije imbaga. Bahire wahiriwe umbwira ngo ni isibo uri kamberaho asiribereka nuko nanjye aho uri kumwe n'urungano utongana n'umutozo ugaragaza ishya mu batunzi. Unyemerere cyane urasuke Bahire wahiriwe mukomeza umushyire mu rungano hariya muri unyemerere cyane rwose mbyeyi nziza. Bahire naza akabona ayo mahirwe arakomera umushyigikira atirenga numvise nta gatege ubwo imbaraga tugira. Ndumva abari kambere hazira imbereka hamwe ku ruhimbi, ndabizi ko ariho abari guhimbariza atongana n'umutozo kuko abitojwe neza muri uyu muryango. Bahire unyemerere cyane usigasirwe kandi uterekerwa yera, urasuke asigaye wiyereka abasizi baraha ndetse n'abasaza bagusanganiza imisango. Iki gitaramo ntacyo narenzaho kandi nta n'icyo nakongera ntarakubona. Ababyeyi bagomba abagabo imyato ngo waraje I found love in you, and I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. I found love in you, and no other love will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever and a while, in my heart is where you'll stay. This is
ukuntu shangazi yavuze ngo aracyagukunze, ngo hari imirimo myinshi yari akigutegerejeho, noneho kandi ngo yaranejejwe no kukubona hafi ye. Ariko iki gitaramo nacyakiriyemo umusaza bita Kimana, aje rero aza tugira ngo ni ibindi bimugenza, turamuzimana, mbona izimano ritamunyura, mubajije arambwira ngo yatuka, baturutse mu muryango wo kwa Mazimpaka, ariko nanone ngo bamuhaye umusore witwa Ruhumuriza Patrick. Yavuze rero ngo ntiyava ahangaha atakubonye, banzaniye Ruhumuriza numva umutima uratera insobane, ntibakunzanira ubwo ari wowe baje bavuga wenda uwo mutima watuza. Uwo musore uremera kumusanga turebe ko uwo mutima we watuza? Barabyemera. Amashyi menshi cyane mwe kabyaramwe, nibyo ni ukuri kandi birakwishima. Rero ubwo abyemera enda bahu imumbe hafi, egera hino Kimwe, ndabizi uko waje utaka ukwiriye gutabarwa. Ahasigaye rero ngo uyu mugeni waje usaba, banza uramutse umwana. Kristo Yesu akuzwe. Birahagije. Akimana rero Muzeyi, ndabona imbaraga zawe zitakirana n'inkumi ngiyi, reka aba basore ubayobore, bamujyane bamugeze kuri mugenzi wabo, nuhagera ubundi ubaho urubuga bakirane gisore. rwose umuryango ayo majwi y'abamarayika bo hirya no hino nayo twaba tuyakeneye, ariko reka nshime nsabe umuryango kuwufasha kugira ngo Patrick undi uruhande niwe ufite amaso mazima, niwe ureba akabona. Ndabona atangiye kureba nk'inyambo yaguye yayumo mu rw'inyango mugari. Reka mbanze nshoze Patrick kubera ko nawe ni Ruhumuriza rw'intwari, intwari ku rugamba kandi rwana neza, aramenya umuco, amenye ko hagati hababwa kandi hakagibwa, nasanga hari abarinzi amenye uko abyitwaramo. Umuco ni umuco, awubahirize. Ibindi ndacyateze yombi kubera ko ndacyafite ikivi cyo kusa. Patrick, nta magambo dukeneye ibikorwa. Ndabona Patrick ni intore atojwe neza, azi icyo gukora. Amashyi menshi cyane abapfunyikiye impano, ngo ati ntabwo rwose namubavanaho gutyo gusa, aho Ruhumuriza ati bahire wahiriwe mu bandi bakobwa, umutima wawe sinshaka uzashengurwa n'agahinda, ni njyewe cyuso cy'ubuzima bwawe, ngomba kuzaguhumuriza iminsi yose tuzabaho hano ku isi. Ahasigaye amwambitse ikirango, ikimenyetso menshi cyane, aracyamwambika ikimenyetso kigaragaza urwo yamukunze ruzira iherezo. Amashyi menshi cyane mwe kabyaramwe, amwambitse ikimenyetso. Unyemereye cyane uzamura abandi bakobwa bibone ko watoranijwe. Byiza cyane.
rwose Ruhumuriza yatojwe neza ati mukunzi mwiza muri ubu busitani bwiza nagutoranirije impano idasanzwe. Murabona impano yayakiriye. Akimara kwakira impano nanyemerere cyane umukobwa ati narahiriwe mpirirwa ndi mu gituza cya Ruhumuriza uzandinda amaganya. Rwose akiri impano kugeza ubwo tuzasazana imyaka 1000 tukibana. Rwose munyemere cyane muhoberane imisambi hige indinga zisuke amashyi menshi cyane mwe kabyaramwe mpamagara ababyeyi babyaye neza. Aha Ruhumuriza ati rwose nta gihunga mfite nateguye impano naragukunze ndagukundwa kazi ariko nkunda n'umuryango. Umubyeyi wakubyaye akakurera neza sinabura kumuha impano. Ruhumuriza rero uyu ni wa mwanya wawe mwiza. Unyemere cyane wegera umubyeyi hariya umwambike ikamba rya kibyeyi. Yareze neza kandi afite uruhanga ruzira icyangiro kandi uruhayi rw'izuba ntiruzamugere ku ruhanga. Unyemerere cyane rero b'abakobwa bawe bagutwaza baze bakwegere kandi n'abahungu bazira guhunga aho rukomeye banyemere cyane barasuke begera umusaza. Ndeye nziza. Aha arabanza aramusuhuza dushimira yamuhanze. Rwose muhindukire murebe uyu muhungu ushinzwe ikoranabuhanga. Aha ndabona hari impano idasanzwe. Rwose ngo basanze n'umusaza muri iri sanzure akwiye ishimwe. Aravuga ngo umusaza mwiza hano harimo byose. Tugize ngo tuguhe impano ntitwabone yakwira ibigwi n'amateka byawe ariko genda ugandagaze mu byimbo hasigaye. Ndeye nziza iyo ni impano twakugeneye. Ngo mubyeyi mwiza wambyariye icyuzuzo cy'ubuzima bwanjye nyemerera cyane aka ni agaseke gasobanura ibanga. Hari byinshi umbice kandi hari n'ibyinshi mubikishe. Nyemerera cyane rwose muhindukire murebe hariya barabashinzwe ikoranabuhanga n'ibi nabyo babikore. Nabizi neza mwatojwe neza. Nuko mbyeyi nzima genda uca akabugi ugandagaze hasigaye. Aha reka duhamagare mu muryango arambwiye ngo rwose utagira nyirasenge arisenga ngo shangazi kujya n'abariya baho giterwa inkingi babyumva. Nyirasenge nanyemera cyane arasuke rwose utagira nyirasenge arisenga. Nubwo twayobotse rurema tukaba dusenga Imana rugira byose ariko munyemerere cyane ari impano bakugeneye. Nanjye ndaje ndumutahira wazakiriye ariko ndaza kubabwira yanjye mutaza kunyitiranya nazo babyeyi beza. Maze nimunyemerere mu burenganzira maze nanjye mbabwira amazina yanjye. Nanjye ndaje nuranga imbaraga ngira zirakanda bazishidikanya imidende no ku rugamba usanga impundu zinteye ubwuzu ariko ndaje ndirutindi mutabaruka ku mutwari n'igikubi kubi n'igikuramata n'ikizunguzungu n'ikizunguza umwanzi w'amashuri umuheto wanjye abanzi barikaga
bagasizanira kuni ndaje nirutindukana ngo bitondo warutaga nando umuhogo w'igikubi kubi gikura nkota umuhogo w'ibizigiro w'igikundiro rwose nitavugwa se na nyina ndaje ndiwona umugabo w'umugore wanjye n'ibindi nk'ibyo byose databuja mwiza nyemerera maze twanzike mu mazina yazo. Ashimye cyane muri kabyara. Hanyuma rero namwe ndabashimiye umwanya wanyu. Ni ibintu by'agaciro rwose kubona umuryango mugari w'indi iteraniye aha ngaha ndabibashimiye. Bihuse rero twebwe nk'abana ba Tabaro twifuje kumushimira tumugenera impano. Hari Theopisa, hari njyewe, Theodomiri, hari Theophanie, hari Theodosi na Theodetse. Turashaka gushimira papa tumushyikiriza impano ndagira ngo ajye ejuru atere intambwe egera imbere ari kumwe na mama Yosa dore imidari n'imidende. nagira ngo niba bahari nabo batera intambwe bazi imbere wahiriwe ntugasige uwo musangira. Ndabizi neza iyo mpano nubwo witeguranye n'abasaza bawe ariko ndabizi ntimusigana muri ntore zisigana tugasigana dusiganuza. Munyemere cyane mukomeze mutambagire ishema n'isheja rwose musange mushiki wawe. Theodose na Theodete nabo ndabashaka aha ngaha rwose. Muze mu matelefone mbabone. Ibi nibyo bita kwibyara kwa Mutsinzi bitera ababyeyi neza. Munize amashyi dukomeye yombi kuri uyu mubyeyi wabyaye neza rwose mubyeyi mwiza. Baguharaze ibisigo baravuga ngo singira n'iki gikombe ucyakirize yombi. Amashyi y'impundu z'urwana agace ugacika. Munyemere cyane umuco wacu ntugacike kandi abantu bashimiye umubyeyi. Turishimye cyane rwose komera ubyemere. Amashyi cyane byiza cyane. Ndabamenyesha ko umusaza iki gikombe cya kabiri yakiriye, hari ikindi gikombe nabwo yahawe n'umuhungu we witwa Sandra Umari. Ikintu cya kabiri rero ndabashimiye cyane umwanya wanyu kandi ndabakunda cyane. Murakoze. Aiwa, aiwa, aiwa,
Atekereye mu cyabandi
Oh, it's your boy JC, you already know that I'm not letting go. Cause I know I'm in love with you. I'm in love with you. I'm not letting go. Oh, oh. Cause I think I wanna be with you. I wanna be with you. Elio mukwano nalimbitate. Gabuli gwenfuna agenda yagate. Hey, kasimanyu bachiriba tindifuna kwe. Katonda yagereka uyo nkuzute. Abageni rero baje hano imbere y'ubuyobozi nyuma y'indi mihango itandukanye yakorewe mu miryango yabo, habayeho kurambagiza, habaho gushima, habaho gusaba kwemererwa umugeni ndetse no gushyitsa inkwano. Nagira ngo nsabe abaje baduhekeye umugeni batubwire niba inkwano yarashyitse. I'm not letting go. Oh, oh. Cause I think I wanna be with you. I wanna be with you, baby. When I look into your eyes, this love is unbreakable. Yewe Ruhumuriza Jean Patrick maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Bayire Theophanie umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Bayire Theophanie maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Ruhumuriza Jean Patrick umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. All your troubles, oh, I'll carry. I'll fight for you, I'll be your army. Cause it's you I want to marry. I don't care if we got no money, but my girl, I'll be your mommy. I'll fight for you, I'll be your army. Cause it's you I want to letting go. I'm not letting go. Cause I know I'm in love with you. I'm in love with you. I'm not letting go. Oh, oh. Cause I think I wanna be with you. I wanna be with you, baby.